Mureke ubuzima bwanjye, mureke izina ryanjye. Ntabwo naje hano gukina namwe, ntabwo naje gukina namwe, nta nubwo naje gukina nawe. Wowe sindakubwira nabi, situranahurira no muri scene, byibura ngo twahure muri scene wenda ngo nayikubwiriyemo nabi. Yewe, n'Imana ishimwe, nta nubwo nkina no muri My Heart. Numvise ngo nanamwahuriye muri My Heart. Guhera uyu munsi nubyuka tangira usenge, ni ukuri mwiyambaza Imana pe, kuko mutangiye gutandukira. Kandi iyo watangiye gutandukira urupfu. Nyarugenge, nta yandi makuru ahari, nta makuru y'itandukana, ishwana rya hato na hato y'abasitari batandukanye, cyane cyane muri filime nyarwanda. Ariko ubu aka kanya imbuga nkoranyambaga zacitse amazi, ko buri umwe wese yazigize ize, kandi imbuga nkoranyambaga nta nyirazo zigira. Niba warayishwanye n'umugabo cyangwa mwarwanye, mwagize ikindi kintu mupfa, rwose ndabizi, rwose nzabimenya, bitewe y'uko ari mwebwe mwabyitangarije, mwashyize ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo ni izanyu, kandi natwe twese tuzabimenya. Ubu aka kanya rero hari abantu bashwamiranye, cyane cyane ubu tugiye kuvuga ku bakinnyi ba filime bo bita Mitsutsu ndetse na Nana. Induru yabaye induru, abantu basakuje cyane bitewe na yuko nabo babikabirije cyane kuba bashwanye. Reka ze tugaragaze ibimenyetso. Uno munsi nta kuvuga cyane, ni ukugaragaza ibimenyetso bigiye bifatika, cyane cyane bitewe n'impande nyine uko byagiye bigenda, uko bagiye bashwana. Turagaragaza rwose amavideo. Ndagira ngo kandi nkushishikarize gukora subscribe niba utarayikora, kugira ngo tujye tubana mu biganiro byanjye bigiye bitandukanye. Umurerwa Nayira, nta munsi n'umwe wiyize uri gukundana na Mitsutsu? Arabizi neza ko byari akazi, ahubwo nibaza impamvu yafashe akazi akagahagarika, ari we ubwahagaritse ku bushake bwe, yarangiza akigira victim, akajya yirirwa ari kurira. Ese wowe wa musore we, warizwaga neza? Ese koko kuba nanjye naragiye by'akarusho nkanaza hano kuri Mitsutsu na Nana n'umujinya mwinshi nari mufite, nari mfite ikiganiro cya Bobo, nari mfite umujinya wa Bobo, nari mfite umujinya wawe wagiye kwa Nuza nkabivugaho, ese nibyo uri kwita ubucuruzi, chéri wanjye? Kugeza uyu munsi ikibazo mfite n'abo bantu mukundana n'uburyo twari tubanye ni inama mbi bari kukugira. Na muri Nana ni Nana, ni filime, ni industry. Ni acting. Ni acting, nta bindi bintu bindi bidasanzwe. Nta munsi n'umwe uyu umwe wonyine, uyu umwe Ese wonyine. sorry. Uretse gato, uretse gato. Nta munsi n'umwe uyu umwe wonyine utagira uwa kabiri wigeze ukundana na Mitsutsu? Ntawe. Niba ibyo bintu narabivuze, ndagusaba imbabazi nihanukira. Icyo rero ni ikiganiro Mitsutsu yumvaga cyagiranywe na M Irene ndetse n'umukunzi we Nana atandukanye. Mwagiye mubyiyumva byinshi uwo mukobwa yatangaje Nana, ariko Mitsutsu rwose byamubabaje cyane. Urabona uburyo yarebaga, ariko Mitsutsu nyine nawe urabizi, abantu bo kuri YouTube, abantu zo kuri za social media ntago bihangana. Nawe yaje ahita ashyira hake, noneho ntiyamuzanye wenyine, yahise azanamo n'undi muntu bita Aisha ndetse n'uwo bita Bob, kuko ubu ngubu Nana ari gukundana na Bob agakanya. Nawe rero yaje ahita akubitaho amagambo akarishye cyane. Reka tuyumve. Mureke ubuzima bwanjye, mureke izina ryanjye. Ntabwo naje hano gukina namwe, ntabwo naje gukina namwe, nta nubwo naje gukina nawe. Wowe sindakubwira nabi, situranahurira no muri scene, byibura ngo twahure muri scene wenda ngo nayikubwiriyemo nabi. Yewe, n'Imana ishimwe, nta nubwo nkina no muri My Heart. Numvise ngo nanamwahuriye muri My Heart. Guhera uyu munsi nubyuka tangira usenge, ni ukuri mwiyambaza Imana pe, kuko mutangiye gutandukira. Kandi iyo watangiye gutandukira urupfu, muba mwatangiye kuba inshuti. Nakweri base, ibi bintu uri kubikorera iki? Ese uri kubikora kugira ngo bigende bite? Uri kubikora kugira ngo nsubire inyuma nawe Bobo? Urwana n'iki we? Urwana n'iki? Hasi niba mwarasubiranye, niba mukundana, ibi bintu byose uri kubifata ukabihindura zeru. Baravuze ngo bari baguhakinze ikiganiro wavuze no kuruka. Nagutwaye iki mwana? Nagutwaye iki? Iyo nakoze iki? Nakoze iki? Ukajya mu kiganiro. Nuko iby'abakunzi rero rwose bimeze ni uko nguko, ariko gusa icyo nakubwira ni uko uyu nguyu Nana wabanje kwihakana Mitsutsu, ni uko bigeze kuba bakundanaho rwose, bakanabana mu nzu imwe. Ariko gusa nyine uyu mukobwa yaje avuga yuko babikoze kubera business. Ubwo sinzi ukuntu biri burangire, sinzi, nta matika ahari. Ubwo rero reka tubifurize yenda kuba bazasubirana cyangwa batasubirana, ariko nyine buri wese agacukwe nta magambo yongeye kumvikana. Njye mwari muri kumwe ba Joshua Ndanyango, kandi nkushishikariza subscribe utarayikora, kandi ukore comment kandi like kugira ngo tubane mu biganiro byanjye bitandukanye. Reka tuze guhura mu bindi biganiro mu kanya. Ciao ciao.